murakoze nitwa Mujya Kera Jean Paul akunda kwita Guta Maniguta ndi umunyamakuru ku Isango Star mu biganiro by'imyidagaduro nkaba n'umuyobozi washinze umuryango Mufashwa Yafasha Organization ni umuryango ugamije gufasha abana batishoboye n'imiryango yabo cyane cyane mu bice by'ibyaro ndabashimiye ndabasaba rero mwese gukanda subscribe ku Mpinga TV online kanda subscribe nanjye na kanda subscribe reka rero tubasuhuze mwe wese mukomeje kubana na Mpinga TV nizere ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane aho muri mu mpande zitandukanye z'isi avuga ngo muri Afurika mu Burayi muri Amerika n'ahandi hose hatandukanye by'umwihariko mu Rwanda hano iwacu turi kubona yuko bimariye kugenda izamuka cyane turabashimiye rero nk'uko muri kubona imbere yanjye ndi kumwe n'umugabo n'abantu benshi bagiye bumva cyane mu biganiro bigiye bitandukanye cyane abagabo bafite ijwi rituje mu biganiro bye aba ari gukora hanyuma ni umuntu w'umugabo umuntu w'umusaza reka atangiye atwibwira yo murakoze cyane nitwa Bujya Kera Jean Paul bakunda kwita Guta Maniguta nkaba ndi umunyamakuru ku Isango Star nkaba mu bisata by'imyidagaduro cy'imyidagaduro nkaba n'umuyobozi w'umuryango utari uwa leta witwa Mufashwa Yafasha Organization ndabashimiye kuba mwantumiye kuba ndi hano Yes. Hanyuma Guta umuntu wenda ukubonye bwa mbere byanze bikunze abenshi bagiye bakumva ku Isango Star batangiye ryari mu itangazamakuru ndetse n'Isango Star by'umwihariko mu gitangazamakuru nta n'ikindi urahindura nicyo nta kindi ndahindura uretse na interview nk'uko naje ku Mpinga TV natangiye byari ku itariki 14 z'ukwa 12 2012 umva hashize imyaka irindwi ndi hafi kuzuza kimwe cya cumi cy'ikinyejana nyine ndi ku Isango Star ubwo nigaga muri kaminuza yahoze ari kaminuza y'u Rwanda kaminuza nkuru y'u Rwanda nigaga mu itangazamakuru kijyanye n'umwaka wa kabiri nibwo naje mu Isango nje kwimenyereza baza gushima nyine uburyo nkora gufatanya no kwiga gukomeza gukora ku Isango kugeza n'ubu hanyuma uretse kuba uri umunyamakuru Guta wanaririmbyeho naririmbyeho gospel cyane cyane ubundi nabanjije kuririmba indirimbo za Sekira nkirangiza secondaire byari mu 2010 byari kera cyane nkiri mu cyaro ubwo ugenje kwiga muri kaminuza ndavuga seka Imana yamwe ahantu hakomeye nayiririmbiye ubwo nibwo rero naje kuririmba gospel rero mfite indirimbo zigeze muri eshanu za gospel zifite azaho ma audio ndatekereza mu gihe kizaza nzakora n'amashusho abantu bazibone bambone muri rusange urebye wenda uburyo wari ufite space navuga ngo wari ufite space kuba wari uri kuri radiyo nka Isango Star ariko indirimbo zawe ukizitabuminze kabisa ngo zikubite amahitsi kuko utabishatse birumvikana mu rwego rw'ubunyamwuga ntabwo wakwicuranga buriya n'ababikora nabo bajye bumva ko batubahiriza ubunyamwuga ubwo n'indirimbo njye nzikora icya mbere nari ngamije birumvikana ni ukuzumvisha abanyarwanda inshuti abavandimwe n'abandi bose ubutumwa bukabageraho ubwo nagerageje kuziha bamwe mu banyamakuru twiganye tuziranye inshuti zanjye baza kumfasha kuzicuranga ngira ngo murabyibuka abantu nka ba Noel bakiri kuri Authentique bagiye bafasha cyane ndetse n'abandi banyamakuru muri rusange ariko nko ku Isango by'umwihariko ntabwo nari kuvanga akazi kanyu mvange no kwicurangira imiziki urumva hari abandi nabo mbangamiye kandi buriya no mu bijyanye n'itangazamakuru mu mahame y'itangazamakuru ndetse n'indangagaciro zabo nta mpamvu yo kwikina cyangwa kwicuranga ni nko kwikoraho inkuru urebe ntabwo biba bitandukanye wowe ukikoraho inkuru n'undi muri we ukaba ariwe unayitangaza ubwo ntabwo bihabanye cyane n'umwuga rero ubwo nanze kubikora muri ubwo buryo ndabandi ndazishyira ku maplatifomu atandukanye YouTube ziri kuri Amazon kuri eBay kuri Spotify abantu bashobora kujya bakazigura ntekereza ko ari uburyo bwiza kuruta uko ngiye ubwawe nazicuranga urumva nyine iyo ubikoze n'ababikora hari abantu bajya babikora pe muri industry muri itangazamakuru ariko biriya ntabwo ari ibintu bya kinyamwuga urazikora ukazumvisha abantu ukaziha abantu ukazisharinga n'ibindi bitangazamakuru ibyo birimo nk'uko isaho
umuntu wundi yazicuranga ariko atari nge bikoze rero kubera ko nge ntateganyaga kuba yenda nabigira mu business ngo ngire yo power play n'umuhanzi w'icyamamaye nge numvaga kuririmbira Imana ibindi ko bigasohoka ubwabyo ari ikintu gikomeye numvaga ari cyo kintu cya mbere cye ndagishinga noneho nagira amahirwe mu bamwe baravuga ati tuzatwara zimbise byaradutangaje ukundi bitari umuntu navuga gukira nk'umuntu wenda usenga cyane ndasenga ariko nyine atari wa muntu wenda waba wazi ngo uyu muntu ari mu gakiza cyane wabigiyemo byose bakabona n'ubundi ndakora sekira ya mini sekira ya showbiz akaba ariho benshi banzi ugasanga rero ugasanga ngo nyine ndanga kubivanga nyine umeze umurongo ariko n'ubundi ndacyatekereza ko nzakora izindi ndirimbo kuko Imana ibyo yahoreye ntabwo byarangiye n'ubundi kuko iminsi igenda izakora ubuhore iracyanditse kandi iruhande rwanjye. Yes, hanyuma turaza wenda kuza gutinda cyane kuri proje yawe kuri ONG yawe ya Nufasha yafashwa ibyo turi buze kuganiraho cyane ariko mbere y'uko tubijyeho gatoya abaririmbyi kenshi iyo ageze kuri mikoro bwa mbere agiye kuririmba abafite uburyo byamutonze ariko noneho reka turebe Gutman Gutar umwaka wa kabiri kuri universite aracyari umunyeshuri wenda n'ibindi binshi ataranamenya ibinyamakuru bigenda gute kuri mikoro bigenda gute reka turebe Gutman Gutar ku munsi wa mbere kuri radiyo abantu byari bitoroshye gusa gusa nk'aho nabinyuzemo gakeya muri media club aho nigaga muri secondaire St Aloysi Rwamagana nari nkuriye media club yabo tukuvuga amakuru cyane hano kuri basket nyirumanuka tugakora ibiganiro bya showbiz tukogeza imipira ya Mainter class urumva aho ngaho aho ngaho nabaye mutinyukamo gakeya bikamfasha nyine kuvuga ibintu biri arodre kuba ari cyo kintu cya mbere kibaza gucanga umuntu kigiye kuri mikoro ariko ntabwo n'ubundi ubwo bwabuze kuza kugera kuri mikoro ya Isango Stade kuko icyo gihe twakoreshaga n'umurongo woroshye wa telefone wa hotline wa 1910 wakubwira ko umurongo nawe ushatse mu mutwe nka wo nari mfite ubwoba nagushobora kubyuka nubwo nyine utekereza ukuntu ugiye kubwira miliyoni zisaga 12 iwa nukumva noneho ukavuga ati sirandangire ubwo uraje ukabira icyuya ewa ndavuga nibyo mvuga biragenda bitegirirwe ariko gake gake uko ibintu bigenda nyine ugenda umenyera bikagenda neza ariko ntakubeshye muvandi nari mfite ubwoba ku buryo igisaza arageraga ngo ngiye kujya muri studio ewa aravuga nti noneho simbikura ariko gahoro ngaho ubu ngubu ushobora no kugikora nsinziriye ubungubu ikiganiro nagikora sinziri kabisa wenda urabona nko ku ishuri yo muri media club ubuvuga abantu uzi ko barahari none uri kuri radiyo uri wenyine muri studio uri kubwira abantu nta n'umwe ukureba ibyo rero ni nabyo bitera ubwoba ubungubu uba washyira imbere y'abantu bavuga urumva nta kibazo ariko nyine wa mugani wa nk'uko ubivuze muri studio uretse ibyuma biba birimo hari igihe rimwe nari gukora wenyine ugasanga yenda n'abandi ku kazi ntaba hari yenda bakozera nijoro hari n'umusekirite n'abatekinisiye nabo bibereye muri kabine zabo ukabona niwe uri kuvuga ugomba gutegura ibintu biryohera abantu ukavuga ngo muri radiyo ahantu nyine binagorera bisaba nyine ya pasha no kuba nyine harimo na taraba kuvuga abantu baba bakurikiye radiyo hari abababaye hari abishimye hari abagize ibyago hari abari muri mudu zitandukanye rero abo bantu kugira ngo ukore ikintu bavuge turiya muntu ngiye gushyiraho umuntu bekabone mu mudu waba urimo iyo ari yo yose bisaba nyine ubundi buhanga bigasaba na ya mpano ni ukuba witeguye koroye yame umeze neza uri fresh uri fresh mind ku buryo abantu ibyo ubabwira bisanisha na reality iriho uburyo nyine abantu bakumva nk'umuntu uri gukora ku mpande zose ikindi muri audience yabo gukurikira interaction ya audience guhamagara kwandikira sms turi kumwe ese gutya bana n'indi motivation bitaho kutari wenyine ariko nawe ubundi nta feedback nimwe ubona uvande yari atari uvande sha gutegere ariko ibaze buri abanyamakuru ukuntu aba ari wenyine akanaseka akanisetsa akanashimije abantu kugira ngo nyine abantu bishime ntabwo yajya abwira nk'abantu ahubwo ngo barakize yane abantu bakurikira radiyo ni iki ibaze kuba navuye mu rugo nkaza nje gushimisha abantu gusa nkoya ari iryamiye cyangwa se ari gukora akazi kari kurya ariko akoresha mu buryo ki nshaka indirimbo nshaka amakuru ngo yishime ariko ewe urumva nyine ku isi abantu ntabwo abantu turuzuzanya nawe hari ahandi aba yatanze umusanzu nanjye ngatanga umusanzu ariko fete ibyo nk'uko wabivuze gitangira nk'ibyari bigoye
byari bigo abandi bose banazagira mu muzabwirariraho umuntu wese atagira byaha afite ubwo ako akoriye akubita imbogo nyinshi cyane yeah imbogo nyinshi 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 kuburyo n'ijambo ruzo ryibagirwa ku kanya nabo byose eh hanyuma wenda kugeza ubu ngubu feedback abantu bamaze imyaka umunani mara n'imyaka umunani hari umuntu utuvuga ati ngiye ikiganiro cyawe cyane cyane isango ni lifestyle so bigana bimaze igihe bimaze igihe isango ryana za weekend nacyo buriya nabanjije mu cyane cyane isango top charts buriya nyine nk'abantu tumaranye igihe bo barabizi urumva kame imyaka umunani ni myinshi feedback zawe feedback ni kuvuga ngo umva naramenyereye kandi ngo ndi buri ikintu cya mbere ari ukumenya no kwenda umuntu atangira aho nkuko navugaga ariko ntabwo bimara igihe ntabwo byarenze ndamukwezi ukwezi kuko ndibuka nko mu mezi atatu nakoze stage ubundi ya kaminuza y'ukwezi nyuma y'ukwezi kundi naravuze nti stage yanjye irarangiye rero ngiye gusubira mu masomo ntabwo nabashaka ati ngo batuguhe akazi wumva kabe muri ako mukoresha yaguha akazi atahita ntakina kubonamo kuko rero rwari icyo gihe kugeza ubu ngubu hari abantu bakuze hari n'abo dukorana ubu ngubu mbagira dukorana muri radiyo muri station imwe mwiza banyumvaga ari abafana banjye kera bavuga ati butari tutakubeshye twarakwemeraga tutakubeshye kabisa rumva rero hashize imyaka ya matirite ya experience urumva kame narangije kaminuza nzagukomeza na masters urumva matirite knowledge byose biriyongera ubu ngubu ikiganiro cyose kuko mvega ntabwo binsaba ibintu binini cyane n'abandi baje muri n'abandi baje bafasha ababwira ibintu bigenda gutya na gutya fokasinga ahagira gutya rimwe na rimwe akenshi ariko nk'abaje muri stage cyangwa iki n'abandi bantu babikunda muri itangazamakuru akenshi ikintu kibabaje haza bahora bashaka fame kwamamara kandi buriya kwamamara n'umwuga nta hantu bihurira kuvuga ngo ikintu cya mbere ushobora kubona kugira iyo fame ntugire amafaranga ariko ushobora kujya ariko ukora ibintu byawe neza kinyamwuga ukabona amafaranga so rero rimwe na rimwe ubundi bivuze yuko wowe wabonye agafaranga oya ntabwo aricyo bivuze ariko nyine ni ubu oya ariko nyine nawe wabonye nyakuye mu itangazamakuru kuko njye ntabwo nakorera ubu koza n'abari kukureba kuri kamera oya ntabwo watangiye oya yemeye impinduka zo ziza ku muntu ati cyo navuga cyo nkajya mu itangazamakuru ntabwo nakorera ubu ariko hariho umuntu uzaba ati yenda ni muzamembe kugira ngo amenyekane ni aho ngaho naganisha ariko byo ikigaragara cyo guha imyaka umunani ni myinshi myinshi kabisa buri munsi ariko kazi ariwo ngesha umugati urumva ko ibintu nyine ni narabikamitse kabisa yaba radiyo yaba tv kamera byose munarabimasitariye byose kabisa hanyuma reka duhite twinjira kuri n'ufasha yafashwa guta iki gitekerezo cyaje murakoze cyane kumbaza icyo kibazo n'ufashwa yafasha nk'uko mubyumva n'ikinyarwanda ni organization nashinze nigaga mu wa kabiri nshyira mu wa gatatu y'universite urumva ndi muri kaminuza njye ntabwo nicaye gusa nzi nko gukora mu itangazamakuru no kuba natangiza iyo initiative ngiye mvuka mu karere ka Gatsibo umurenge wa Ngarama mu ntara y'Iburasirazuba ahantu mu cyaro urumva navutse kimwe n'abandi bantu baba mu cyaro magingo aya nca mu bihe bitoroshye by'ubukene nca mu bihe bitoroshye byo kuva mu ishuri gucikiriza amashuri nca mu bihe bitoroshye by'amakimbirane mu muryango urumva ni ibihe bitari byoroshye nzi kujya abagira neza rimwe baramfasha gusubira mu ishuri nanjye ubwanjye nkomeza kwiga nibwo rero nagize igitekerezo ndabase imana ikuhaye umugisha ngiye kwiga kaminuza gusa amahirwe mbonye n'akazi mu isango ntajye gutusha kuri sare amafaranga ese ubu ngewe nta kindi kintu ngiye nagira nashimira imana cyangwa no guhe ibyo nakoresha kugira ngo byibura nanjye ngire icyo ngiye undi muntu ngirira akamaro nibwo rero naje gusubira iwacu mu cyaro ngiye kubasura ngenda ntembera muri karitsiye ndeba ndetse abantu ba kera kuko ntabwo bamperukaga urumva navuye za 2010 nongera gusubirayo za 2013 nshyira na kane nabwo umufasha wafasha yavutse ntabwo se nabo mbona abana bamwe bakiri kuri amavunja abandi bakikije amashuri abana nari nzi bakiri batoya bamwe n'uwo twiganye mbona nyine bamwe bo twiganye barashatse abana nabo ukabona imiryango nta ejo hazaza n'abandi benshi mbona ndavuga ngewe nkanjye ngiye
ngiye kugira icyo nkora nkanjye nta bushobozi mfite negera inshuti n'abavandimwe n'abo twiganaga babatumye icyo twakora kugira ngo dufashe abavandimwe kumva bafite ibibazo ibi n'ibi bamwe barankundira bamwe arambwira ati tuzajye no kubasura tubashyira amakayi ubusabune n'iki cyane cyane twabagishyira ibikoresho by'isuku icyo gihe umwaka w'amashuri wari ugeze hagati urumva ntabwo bari kubona uko basubira ku ishuri turabafasha dushaka abantu bahandura babafasha uburyo abana babasha kongera hari abana biyangaga bitinya ba bana nyine badakina n'abandi kubera nyine umuntu urwaye amavunja aritinya yumva ko nyine ari ikibazo muri sosiyete ubwo nyuma yaho umwaka w'amashuri ugeze tuyiha inisiyative y'uko abana bashakira ibikoresho by'ishuri kuko muri hano leta nayishimira cyane muri uburezi ni nk'aho ari ubuntu muri primeri na secondaire muri abana muri 12 years ariko nanone hari abana baba baturuka mu miryango itishoboye ku buryo no kubona ibikoresho by'ishuri amakaye y'iniforume biba bigoranye kandi ugasanga umuntu akeneye umwana akeneye ndamaduzena biriya amakaye na iniforume n'inkweto ugasanga ibyo bintu ubwabyo ntibirengeje ibihumbi 20 kubera ko twagiye dukora kampeni kugira ngo hirindwe gutya twirinde inshuti n'abavandimwe buri wese ahembwe umuntu baziranye iki gikorwa tugahurira hamwe tukabasura abana basubira mu ishuri igitekerezo gikora gutyo ntabwo ziriya abana tugomba kubakomeza bari bangahe mwari twatangiye ari 14 abana mwabogeje mwabogeje batangiye gukandagira tubaha imiti yo kubavura ubazanye inkweto ni iki ubona ko ari abana batangiye kugira nyine kwiyumva kwigirira icyizere abana bajya kwiga mu mfura zacu guhera 2014 hari abari basubiye mu ishuri umwe asubiye nko mu wa kane mu wa gatanu ubu bagiye gukora turongo stiriti kibafasha kumva rege ngo bige muri amashati ko ntabwo bishyura turashakira sikofidi n'ibikoresho urumva ibi bisaba imbaraga ariko dushimira n'abagira neza baba bakumva bagendaga bamenya ibikorwa byacu bakaza bakadushyigikira ibikorwa bikagirwa ni nyuma twaje rero gutekereza ku boza b'abana batoya bakoroza umwana ava ku ishuri afite urukwavu akajya rwahirira ejo bundi bashobora kureba uburyo aya makayi aho gutegereza ngo ugira neza bazayihurira tubaha inkwavu bari ko bamwe na bamwe inkwavu zaje gupfa ariko nyuma tuza kubashumbusha inkoko kugira ngo babone n'aya magi bahangane n'imini ikibazo cy'imirire mibi nyuma tuza gukora agashinga ko kubasasira kuko abana ahantu bararaga ntabwo babaga tugura amamatera nyuma noneho ibikorwa bitangira gukura dukora sitati dushyiraho komite dutangira kwaka ibyangombwa tubona imikoranire n'akarere tugira ngo tukajya tubona bagira neza badufasha kuboroza amatungo ariko twafashe n'ababyeyi kugira ngo kugira ngo umuntu arandure imyumvire nanone hagomba kuba kwigisha dufata n'ababyeyi tubahuriza hamwe bakora group of savings amatsinda yo kwizigamira igiceri cy'ijana bakajya bahura buri cyumweru bakaganira benshi baba biganjemo abamama ubu ni bwo miryango twagiye tubaha amatungo dukurikirana twese amatungo aragaburirwa gutyo na gutyo ibikorwa bigenda byaguka nabo bakagenda bitura baha abandi uburyo mu magingo aya ngaya nyuma twaje kureba tubona ko primeri na secondaire nta kibazo ariko nanone umwana apfa kujya mu iterura usanga mu bice by'ibyaro hari ababyeyi bajyana mu mirima kuko abenshi bakora ubuhinzi gucisha uwo gushakisha akagera na wa mwana ufite hagati y'imyaka 3 kugera mbere yuko atangira ishuri urabizi umwana atangira guhereza ku myaka 6-7 aho ngaho rero tukaba dufite umwana wo kugira ngo azakure abona ko niba mama wajya gucisha abantu bafite ibijumba azakura azi ko umuntu ufite ibijumba ariho mu ntoki ishyiraho na sasa turayishinga mu cyaro turayishinga dukodesha dushaka umwarimu tuzajya batekera igikoma cyangwa dusigura dushaka abana kuba muri ya miryango itishoboye gusa ati bari b'abana usanga nk'aba biba buri kibazo cyo mu cyaro abana bafaterwa inda usanga babyaye abana barabasigaye basigira abakecuru babo bigira mu mijyi ugasanga ni ingorane zikomerwa abana bari aho barahirirwa bagataha iwabo ubwo tubashakira ibyangombwa byose bakunywa icyo gikoma bakishima abatuye ishuri ryo ryo rya rya na seri ryo ryo rya ni nka isiti iya ricari gihuta iya edike senta rya ryatangiye muri 2018 ubwo abana bacu nawe imfura zo muri na seri ubu zigeze hafi mu wa kabiri primeri ubu ngubu turikomeza gushakisha ngo turebe ko pulitare tuzabona indi kibanza tukubaka tugakira nyine senta y'abana bishimye ariko hagati tugakomeza
muri babana biga primaire na secondaire nabo tukugira cadre mu biruhuko no muri weekend ko biga hafa aho babyina dance traditionnelle abakina umupira turusha kubigisha kuko muri education kubigisha training bifasha umwana kwirinda kuba yajya no mu biyobyabwenge ahubwo akaguma nyine ari muri za ndangagaciro uburyo abantu bakundisha nyine ubuzima bagakunda kwiga akumva ko tujya tubakira abantu nyine i Kigali hamwe tukajyana mukabaganiriza mukagurupa umwashinze ikinyamakuru nyine umwana ukamwinspira umwana ku buryo nyine yumva ati nanjye nzaba ati kuri buriya muntu w'i Kigali nawe yaranyuze muri ubuzima n'ubwanjye kuki ngiye nta kandi urumva twahereye aho mvuga kugira ngo njye mbatunga kuko n'aha nari nizeye nzi neza nyine ikibazo gihari kuko ejo bundi ubushobozi bubonetse twajya no mu bindi bice by'igihugu uburyo ubundi baba ngo charity began from home but not end day uburyo twajya n'ahandi kandi birashoboka kandi bidasabye ibintu n'ufashwa yafasha rero urumva bishatse kuvuga ngo kabone n'ubwo wagufasha ufashwa nawe wafasha kuko buriya niti z'abantu ibyo umuntu akenera biratandukanye wowe ushobora kugufasha umuntu kandi nawe n'ubundi ntibigire icyo bigutwara ni nko kwa kuntu ushobora gusanga niba wowe watetse ibyo kurya ukarya ugahaga aho kubimena wabihuye kuvuga ngo umuntu wese agomba kugira umutima wo gufasha ntibumve ko ngo ari ibyo abifite gusa kuko nta rwego urwo abifite rubaho wumva ubisatisfa kuvuga wowe kuri abo wafasha hari bya bindi bikeya wita bikeya bishobora gufasha undi bikamugirira akamaro uribuka nka kera yenda twigaho muri mu ma seconde wasanga umwana wabo bahaye ibikoresho byinshi undi iyo byamushiranaga yagwaga isabu kandi nawe waba mufasha kandi mwese mukamukiga neza mugatambaho ni iki kindi hari kindi n'indi porogaramu twatekereje muri mufashwa dukora ya paypal y'abakore siporo kuko ku kiro twajyaga twishimira kujya abakore siporo ndabiburayi nayo ariko siko buriya nk'ubungubu nk'abana bo mu cyaro nkatwara muri Kigali nk'abantu tuziranye cyangwa muziranye buri wese afashe umwana niyo wajya umugurira amakaye ukagira umwana ikintu tubona two kumotiveti barabiburayi batwangiye ntabwo ari uko bakoraga ibintu bya hatari kandi iyo agenda akoza imodoka ahantu yandi akaba ariyo yohereza mu zuma niyo mpamvu za kompasiyo zaje ntabwo ari uko gufasha ari uko bafite ahubwo ni mu mutwe ni imyumvire ese uruhare rwanjye muri sosiyete njye nakora iki kumbureminga leta ngo leta ntikora ibi ntifasha wowe ukora iki uri umuntu wenda warangije kwiga leta yarakwishyuriye buriya nta hantu leta itaragurira nta hantu leta itafashe kuko nizo n'ibyo bikorwa remezo yashyizeho ukigira nk'ubwabo aho wiguriza ibigufasha ese wowe uyifata iki icyo ni ikibazo buri wese yakwibajije njye nakora iki uruhare rwanjye ni uruhare kugira ngo isi ibe nziza ikibazo kandi ntabwo ari ibintu bigoye n'ufashwa yafasha twese dufatanyije ari cyo twahindura wenda tugenda tugana no ku musozo inama wazitanze cyangwa se iya formule yacu y'abanyamakuru ngo dusoza ngo ni iyihe nama kandi inama wayitanze ukaza kubaza wenda ni gute ubona abantu bakira poroje yawe wenda abantu yibagejejeho poroje yawe ubona kugeza ubu ngubu abantu bayakira ubundi iyo bigitangira ntabwo umuntu aba asobanukirwa ibyo ari byo kuko urabona hari benshi bagiye bagira ama initiative nk'ayo akenshi yenda hari izindi nyungu bashaka ibyo rero bigaca intege baba donazi ni ukuvuga ngo buriya abantu bo gufasha ntabwo babuze ahubwo babuze ahantu heza ho gufasha mbese tubona abantu ari ababasaba ariko iyo ndakubwiza ko niba wabonye mu ijana ukajya hari ukagaruka yakongera akagusaba ni ukuvuga ngo ikintu umuntu yavuga ni ukuvuga ngo ni gukora ibintu mu buryo bw'i kiriya ufite poroje ugakora mu buryo bw'i kiriya ugomba kugaragarira buri wese mu bintu bisobanutse bigaragarira buri wese buri wese kuko akabona uko ibintu bikora uko yabigize mu buryo bwite yose yakubwira kandi buriya biranda nabishima uretse ko waba uriya n'umuntu avuga ngo atanze donation ngo ntabwo ashaka kumenya ngo ibintu bizaza ni sapoze twebwe niyo doneti tuyisapoze kuko guhara ripoti wabyaga wabyemye yenda nyirondora niyo tutagira ariko nanone ubwo kubera tuba tuziranye twebwe turakubwira ati dore amafaranga yakoze ibi ni ibi ni ibi ni twifuza itageti kuko twebwe tugira nyine tuba dufite nyine iyo bita action plan tuzakora ibi mu gihe kingana cyane ko tunakorana n'inzego z'ubuyobozi turi muri komite ya jafu y'akarere tubahaye ibyangombwa bya rajibi urumva tuba turi kuzi hafi kugira ngo monitoringe ibyo dukora so rero nk'abadonazi umudonazi cyangwa se umugiraneza amenye ko ahantu hari ikintu hari cya gikorwa nyirizina aradonetinga kandi bikagira icyo bifasha rero yenda nk'inama nagira ku rubyiruko
cyane cyane mu rwinshi twumve ko hari umusanzu wasigaye hari umuvolonteri hari umukorera bushake buriya ntabwo donation yose ari amafaranga na time imbaraga nkurungu ushobora gufata why not ushobora nko kudonatinga kureba nka organization nako batigiye nzazana igisha abantu njya ngira off ku munsi cyangwa umunsi hari igihe runaka nzaba ntafite akazi nabo ntafite akandi muri konji why not ntaza igisha abantu ko bakina umupira igisha abantu icyongereza nkazanamo agaporogaramu k'icyongereza nkakora utuntu umutwe nyine dufashe buriya ntabwo abantu tugomba nyine kubasivirize ku buryo tumwe na rimwe twirimita ko ari amafaranga kuko ari amafaranga ngo nufashwe nasanga ntajya nta mafaranga kandi ushobora kuzana ibikorwa byinshi iyo kwigisha abana guteka ubumenyi gucuranga kuririmba storytelling ibintu nk'ibyo ibintu bifasha rero urubyiruko rwose twe nka nufashwa tubaha ikaze tuba dufite amaplatifomu dukoresha Instagram dufashwa arafasha organization dufollowinga dufashwa arafasha rero duha ikaze buri wese uva afite umutima wo gufasha umutima wo kugira neza araza tugakorana tukaba yubahiriza gutanga agaciro za nufashwa arafasha dufite constitution yacu n'amategeko shingiro yacu ukaza rwose tugafasha abatishoboye kandi twese dufatanya twabigenda wabwiraga rero mvuga dukoresha Instagram na Facebook na YouTube kuri Instagram ni ufashwa afasha organization searching about it for nine kuko byacu guhera day one guhera ku munsi wa mbere twoza abana byose biriho Facebook nayo ni ufashwa afasha organization page yacu YouTube ni ufashwa afasha TV haba hariho dokumante amavideo y'ibikorwa byinshi bitandukanye turabashimiye rero kuba mwaduha ikiganiro kandi twizeye neza ko ababakurikiye abagira neza badukurikiye bose bazaza tugafatanyiriza hamwe yesarakoze cyane guta nk'uko yagiye abisobanura cyane ukaba bisobanura ko nufashwa yafasha bitavuze ngo ni ubushobozi bw'amafaranga ahubwo icyo waba ufite icyo ari cyo cyose ushobora kuba wagitanga ukagira umumaro ugira muri sosiyete utuyemo umuryango utuyemo aho utuye hose hari ikintu njye nawe twakora kugira ngo sosiyete yacu irusheho kuba nziza ndetse ibe nziza kurusha uko twayisanze reka rero mbashimire cyane ntongere kubibutsa kugira ngo mukore subscribe abatarabikora hanyuma tuzajya dukomeza kubana mu biganiro bitandukanye tuzagenda tubagezaho imana y'amahoro ibane namwe.